Turi hano mu gikorwa MTN imazemo igihe kigeze ku mezi atatu cyo kwizihiza imyaka 20 MTN imaze ikorera mu Rwanda. Igikorwa turimo rero ni igikorwa cyiswe izihirwe cyo kwizihiza hamwe n'abakiriya bacu imyaka 20 tumaze dukorera mu Rwanda. Izi ni gahunda zateguwe na MTN mu kwifuriza abakiriya umwaka mushya muhire na Noheli nziza. Igikorwa cyiswe izihirwe aho dusangira n'abakiriya ibyiza twagezeho imyaka 20 tubashimira kandi tubabwira ngo turabanye. Ikinzanye nje gufatanya namwe twizihiza imyaka 20 tumaze na MTN, murabizi ko turiho turizihiza imyaka 20. Ikindi nacyo twaba twabazaniye n'impano za Noheli n'umwaka mushya. Amatike mwishyuye turaza kuyabasubiza. Ubwa mbere mbonye gift ya MTN. Icyo mushimira MTN nuko ari company iduha itumanaho rigezweho, tukabona network ahantu turi hose mu gihugu, tukabasha kuvugana n'inshuti n'abavandimwe. Ni byiza agatike twari dutanze tujya mu ntara barakadusubije, tubonye n'agapira ko kwambara. MTN number one nyine. Maze imyaka 20 nanjye nkorana na MTN, nkaba mbyishimiye kuba mwaturanyije imodoka nagiye mbona iby'umugisha cyane. Buriya harimo benshi basenze kuva mu gitondo kugira ngo dusubizwe amatike twakoreshejwe. Nejejwe na gift mpawe na MTN, ni surprise idukoreye. I'm from Uganda. It's quite a happy new year, happy Christmas, early gift from MTN. We are really grateful. It's really my first time to experience such a thing. So it's really amazing having come to tour a bit of Rwanda and having such fascinating at times. It's really a good thing. Very happy for the surprise. MTN is number one network in Rwanda. MTN number one. Murakoze cyane. MTN yahisemo gukoresha ubu buryo kuko twifuje yuko abakiriya bacu bo mu ngeri zitandukanye mu bice bitandukanye bose bagerwaho n'impano zayizihirwe. Hari abagiye babona iminota yo guhamagara ama SMS mu mezi abiri ashize kugera uno munsi. Hari abahawe impano y'inka, hari abahawe amateleviziyo, amatelefoni n'ibindi bitandukanye. Rero hari hatahiwe noneho no kubaha cyangwa kubasubiza amatike yabo ya bisi kubereka ko turi kumwe, turi abanyu. Amafaranga mutanga kuri MTN tuyaha agaciro. Rwo kubifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire mu izina rya MTN, mu buryo bwo kubagaragariza ko ibyo mutanga kuri MTN tubiha agaciro. Buri mugenzi wo turi kumwe hano turamusubiza itike yishyuye, harimo amafaranga y'itike. Mu Bugesera itike natanze ni menshi, narangiza Imana mbonye angeze ihuyi. Ndabashimiye, murakoze. N'amafaranga nisigaje imbere n'inyuma nubwo twayishyuye, ariko mukaba mwidushubije. Murakoze cyane, muduhaye imipira
MTN ni kampani nziza cyane. Nanjye nishimiye ko mudusubije tike Kigali Huye. Bwa muduhaye n'impano mutwifuriza no heri nziza n'umwaka mushya muhire. MTN nta yindi societe itumaraho twabanganya. Njewe mfite ibyishimo byinshi kubera ko tike nari mfite niyo nari mfite yonyine kandi sinari kugera mu rugo. Mbaye mbese nkubonekewe kuri jewe. Imana irambonekeye muri MTN muragahoraho. Ubwo rero mbifurije namwe noheri nziza n'umwaka mwiza mushya muhire. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha. Kandi bakomeze mu byo mukora byose ibateze intambwe idasubira inyuma. Turabashimiye kubw'umwanya muduhaye. MTN irabifurije urugendo rwiza. Tubifurije noheri nziza n'umwaka mushya muhire. Uzabere w'amahirwe n'ibyishimo muri 2019 n'indi myaka izagendiza. Izihirwe! MTN! MTN!